Mvuze kuri ndashimira abayobozi bacu bani bature Imana ibaheze umugisha mwinshi bavandimwe nza mbivuga kenshi muraba agaciro kandi cyane kandi muri intwari uyu mwanya mwafashe mu by'ukuri azabigira kimwe mbitekereza nkumva biransize mu by'ukuri kuba ubona abantu tumaze imyaka hafi ngaya ahangaha abantu badasiba itangaza badasiba ahangaha nubwo twosiba kenshi zenda twe turasiba ariko ibo tuba basiba ugasanga iyo bahora babaho muraba agaciro kanini kuri twebwe imana baha umugisha cyane kuko mwashize aka hantu kugira ngo uru ni urubuga rw'isi kugira ngo turubeho mu masezerano menshi imana yigeze kutubwira ndibuka neza ko hari umuhanuzi wigeze kutubwira umunsi umwe kera cyane aravuga ngo tuzotarama igitaramo kimwe ngo gihuje isi yose nigeze kandi kubibabwira ahanura aravuga ngo tuzotarama igitaramo kimwe ngo gihuje isi yose noneho sanga mu by'ukuri rimwe na rimwe ari ibintu twabaga dutekereza ukaza kugira ngo ni ibintu bitoba ariko ngarutse inyuma mu by'ukuri nemeraga imana yacu ntabwo izibesha noneho iyo umurenge iyo yari iyindi idasanzwe reka mbibabwire gutyo kera byari ibindi bidasanzwe ubu nubwo muri mu kubona ibintu bisa n'ibicanze abantu ariko turacyafite imana yayindi yo tizihinduka abantu bacanganye abantu bakubita hirya no hino imana ntizihinduka yayindi wamenye uri umwana aho wayimenyeye mu gihugu icyo ari cyo cyose tutavuze ngo namvuze murenge kuko nyitangiriye mu bwana bwanjye ari byo ngiye kubabwira ariko ndabizi yakoze mu rwanda yakoze ibirenze iby'umurenge yakoze mu burundi yakoze ibirenze iby'umurenge yakoze ahandi yakoze n'umurenge hari hamwe tuba tuvuga tukamara ngo imana y'inganji yakoze ibikomeye imana y'inganji rwanda twese imana ishimwe cyane mu by'ukuri nari nkiri ko nshimira abantu imana yaheze umugisha mwinshi cyane kuko twateranye ahangaha mu by'ukuri reka nanone ntangirire ku ijambo asoma ijambo ahangaha gatandatu yohana injiri umurongo wa 28 yohana 6:28 haravuga ngo baramubaza bati tubwireyo dute ngo dukore imirimo y'imana amen manukaho gatoya aho ngaho arabasubiza ati umurimo w'imana nguyu ni ugukora mwizera uwo yatumiye amen yego abigishwa babaje yesu aramubwira ngo se twakora iki mwami kugira ngo dukore imirimo y'imana yego ubu ukenshi uza usanga abantu babwira abandi se imirimo y'imana abantu duhora tubwira abantu gukora imirimo y'imana ukagira ngo none hari kinini kirengeye duhaye twigisha umuntu ntuzoze ubona umuntu arakubwiye ngo ukora ariko inzu namaze gutahura uzamumenya ko atakagombye no kubikubwira uzi ukora nk'uwakorera iwawe sinzamenya neza niba twarasobanukiwe ko iyo duhaye dukora ko dukorera ijuru ko dukorera ingo zacu zindi ko dukorera imiryango yacu yindi turimo turakorera ingo tuzobamo mirere izi ngizi ko turatambuka nimba ubu nyine mbaye nubaka niba mbaye nkora n'ibindi niba nawe wabikora tumenye kuko nibyo akanya gatoya nibyo igihe gito ariko dukorera ko tuzobiteka byose ariko babaje yesu aramubwira ngo dukore iki kugira ngo dukora imirimo y'imana namubwira ngo ni ukwizera uwo natumye wumve ukunda ibintu bitandukanye abantu bakagira ngo none ni ugutanga ibintu byinshi yamavuga ngo ni ukwizera uwo mwana ya imana yahabwa icyubahiro ubundi ntuye muri Arizona muri Amerika ndashaka kubabwira ubuhamya mvuze ukuri kuvuga ubuhamya ntabwo naranabuvuze ubundi ndetse nzambuvuga kenshi ariko reka nshimire imana kuko yambaye kuvuga buno buhamya hari ikintu cyazaga kimbabaza cyane bene wacu kenshi akavuga kakantu mukumve cyane niko byari bimeze ntibakundaga ikintu cy'ubuhamya ni nk'aho tutazaga tugiye agaciro tukumva tuvuze ubuhamya none hari igihe nzabaga nifuza nkavuga ngo sukumana uko abana bacu tubaga bumva ubuhamya ngo bumve ko ibyo imana yaba yarakoreye umuntu kazumva mbikumbuye ariko tumaze kugera mu rwanda bisa naho bigize izindi mbaraga abantu bagenda kumva ko abandi bavuga ubuhamya bisa n'ibigiye biheza abantu ho gatoya kuvuga ubuhamya ariko nanone ntibizabacana ariko ndashima imana yo mu ijuru yatugejeje kuri uno mwanya iri gutuma tuvuga ubuhamya bukomeye kandi bana ba data ntabwo mvuga ubuhamya kugira ngo mwumve ko ari ibindi bintu ndavuga ubuhamya kugira ngo bufashe umuntu sivuga ngo bufashe abantu uwo muntu ni wewe uwo muntu ni jewe ndababwiza ukuri nubwo hatugira n'ubwumva muri jewe nzarumva mbaye mushasha
muri jira hari ibintu byinshi natahuye ntashobora kubibabwira none kandi muzi kuri none nabutekereje numva nabuzambuke njewe sinzi nimba banda zavuga ngo bokwandika ibitabo keka nkandika ngibitabo n'ibitabo ariko ubuhamya bw'umuntu wari we wese ni bwinshi ariko nababwira duke ndababwira nkatunga murabizi nsigaranye iminiti y'idango kera ni nka 20 none isigaye cyangwa se bivuga ngo ntiwavuga ubuhamya ngo ushobore ariko ujye kurinda avuga ubuhamya kugira ngo bugufashe ndavuga ubuhamya kugira ngo bukize umuntu bukize umutima wawe bukize wawe wababaye cyane wumva aho rusi yababariye wumva aho rusi yakiriye wumve icyakishije ndashobora nashimira imana yo mu ijuru ihoraho izikize ibikomere byo mu mitima yacu yadukijije byinshi twaciye muri byinshi bibabaje twaciye muri byinshi uburyo ubuzima bw'umuntu bugirwa n'ibintu bibiri bugirwa no kubaho warahuye n'ibyiza bukagirwa no kubaho warahuye n'ibibi igihe cyose uburyo n'umwumva ubuhamya hari utarigeze agira n'akantu na kamwe kamubabaje kugeza n'ubu ni amahoro ya Yesu hari undi we wagize ngo none n'Imana yaramutaye ntiyamwibuka uwo nawe arahari hari n'abandi benshi bameze nk'uko iyo yumvishije abandi ko barabiganira yumva umutima cya gikomere cyo kiragenda kigabanuka cyangwa se gikira kandi iyo yumvishije imbaraga z'Imana ziramukize Imana ibaye umugisha mwinshi amen ni ukuri Imana yankoreye igitangaza gikomeye reka mbivuge cyane bavandimwe mvuge ibi bintu kuko biba mu mutima wanje sinashobora kubibabwira nizoza mbona uko ashoboye nzoza mbivuga uko ashoboye nawe nunabishobora uze uvuge inkuru za rusi kambibwire gatoya ndabizi kuko tubahangaha benshi kubuza bumva izina ry'umuntu jyewe wenda umuhondogo iwacu ni mu turambo kwa Gakunzi wa Muhire abatanzi abantu benshi babasaza baba bumva abantu gusa tubamenye uwo yitwa rusi ni jewe mu by'ukuri navutse nk'abandi bana mama yari umugore wa kabiri papa yabuze abana mu buzaro rwa mbere apfusha abana umugore wa mbere yagize imzara icumi ataragira ngo umwana nono papa yari umukozi w'imana cyane ngo umukirisitu nono aza kugira ikibazo cyo kutabona abantu nono aza nanone gushaka mama aba umugore wa kabiri kugira ngo mbese amushakire abandi bana ariko mama ashitse yabyaye abana benshi atuma na mama mukuru abyara abandi bana yego bose barabyara bageze abana 11 mama ubwiwe azaye abana barindwi mama mukuru nawe abyara abana bane abaraciye urumva ko yapfushije benshi no muri ba bana barindwi jebe niyo navutse muri ya nzu ntoya ya mama vukana n'abahungu batandatu naje wa karindwi mu by'ukuri navutse naje nk'abandi bana navutse nkurikira abasaza banje babiri nabo ubu baratambutse bari mu ijuru maze kuvuka mvukana amaboko yanje yose mvukana umubiri wanje wose mvuka nk'uko abandi bavuka ariko igitangaza cyaje kuba gituma mbabwira ibi bitangaza mbese naravutse mvuka nka none ejo ntangira kujya gukambakamba mama yanzaye none ngo habe ejo tangira kuzuka nkazashinga umutwe nono mama aratangara ahamagara abantu baza batangare barebe ibitangaza bibaye nono ahamagara papa ati ngwino urebe none eshanu tugushije isi yashize papa ati se nono ni ibiki byo ngibyo ngwino urebe umwana papa araje acicaye gutya akanya gatoya ngo namamzuka ngo mzuka namatangira gushinga umutwe umwana w'uruhinja kamwe mu bitekerezo buri muntu wese atekereza umwana warayivutse ntarahumura ntaragira gute uburuhinja rw'umunsi wa mbere rwabyawe ejo ko rurabyuka rugashinga umutwe noneho mama agira ubwoba bwinshi cyane na papa baravuga ibi ni ibiko tutarabibona ko bitabaho ibi ni ibiki noneho duhuye nabyo noneho ubwo ijoro riraba ribaye mama aratekereza ati uyu mwana waje uhaye ukambakamba none yarayavutse risishana twagushije uyu mwana waje yoje agusha ndabizi iwacu ni iwacu nyine murahazi twagiraga amazi kabiri mama afata umuriro uwiri ziko ryo kuziko arawuzima aravuga ngo ibi bintu bihari biba umwana waje yokambakamba akagera muri iri ziko noneho sinakambakamba ngo ngere muri rya ziko ndakambakamba ndatambuka ndenga mujyo mu mbere sinahira kuri rino urumva ko rino mama yari yarijimije
ariko ndagenda nje kuziko ryo mu mbere iziko ryo mu mbere mu by'ukuri mama azambwira ngo byarimo muriro mukeye noneho mama kurya ajyanye arasinziriye pe asize ibitotsi bitabaho kandi mama si we wari urimo wenyine ndagiye mu ziko ijambo rya ziko ryo mu mbere rya ziko ryo mu mbere na manja ama kakujya ku muntu uryamishijwe kakujya kurya wosike wowe ni ukuvuga ngo mu rubavu rumwe rwanje mu gisate kimwe cyanjye cyose ntanagataru k'umuriro kangezeho ntanagasirirwa kamwe kigeze kagera ku rugingo rwanje na rumwe ariko urundi rurasha ndashira kujya nakokejwe mu zikoba kakujya ku ikigowe igitu gitangaje sinigeze ndira sinigeze ndira njyamye muri wa muriro mama akajya ajyamye ntiyanyumva abana abandi bari bajyamye ku buriri bari barimo harimo ndetse n'undi mukuru wanje wa mama wacu yari umukobwa mukuru w'imyaka 15 nabo n'abandi bana bari ku gitanda bajyamye ntibageze banyumva ariko mama aza gukanguka ndasa ndashira abavandimwe ndasa ndashira turikira muri wa muriro kwega izo mbaraga z'imana zarindiye rusi muri uwo muriro muzikurure murebe umwana wuhiza hashaga agashagashira noneho mama kujya yakajyamye kugira ngo azubone kumva mwana muri ujya muriro ngo yumva ko umuntu ava mu rushi wahita rumukubita mama aracyahari nuko gusa ari umukecuru tumenya kujya ku murongo cyane ariko n'ubungubu uwo ari we wese yababwira izo nkuru hari n'abandi benshi nabaye ko baracyahari baza barimbwe noneho mama ngo umuntu aramukubita ngo yumve ko amukubita urushi ava mu rushi ngo ararumukubita noneho abaduka aje kugira gute ashaka umwana wiwe hari iwacu hari akiri umwijima nta matara twagiraga kuvuga ngo mbere wibuke ko yajimije na wa muriro wo kuziko ntatara afite noneho karakaba kaba ashaka umwana wiwe karashaka umwana wiwe arakaba kaba ngo umwana waje we ngo umwana waje we umwana waje we ngo agira gutya mu mbere ngo arangize mu mbere arangiza mu mbere umuriro kuraka mu mbere gusa nahiriye nashe muri wa muriro imana yo mu ijuru data ishobora zose inkura muri wa muriro bavandi hazabigiye mbireba umuriro wari kuzunguruka ijisho ryaje rikazunguruka banzi barabizi ko ndifite ntabwo ryavuyemo ndasha inkovuti zanze gushira z'ubwana ngera naho ntwika mu mutwe ahantu hanze kumera umusatsi sinaturika ubwonko ngo buturike n'umwana w'uruhijo sinigera mba n'igipfu uko nahiye ukuboko niko kwamugaye ukuguru kwanje gusigara ari kuzima nubwo gufiteho inkovu kuba kuzima niyo bitekerereza mbyina cyane ngatekereza na mana wasigaye uko kuguru reka kubyinire arabitekereza imana ndindira haha mama ankura mu ziko arajana bariruka bahamagara baraje n'abapapa baraje barafashe umwana uwo mwana wahere ngeza mu nzira noneho bakingejeje mu nzira akana karacika neza ngo karapfa noneho basanga ati bafite ngo n'amata yo kugahembura birutse gutuma amata yo guhembura umwana muri ya mata ngo bayazane bamasanga harimo ikintu kingana kujya muri ya mata batiteguye batazi ngo ni ikiki ya mata haje guha wa mwana basanga harimo igipfundo kingana gutyo noneho ya mata barayamena kabanza guhembura nk'akana kakana kawe noneho basubira batuma ayandi mata kugeza aho bagenda kuzana ayandi mata baraza ngirimo umwuka waje wayo utera mama ngejeje ku bitaro ibitaro nari ndiho nabyo byari ibitaro by'iwacu nabyo nyine bikivura gahoro gahoro mu by'ukuri ntibyari n'ibitaro bishamaje cyane bikomeye ono abandi babyeyi yasanze muri ibyo bitaro bakabwira ako mawe waretse guheza umwana ayo mata waretse kukahamata kagacikana ni ukuvuga ngo mama yabayeho arabwira ngo mwababyeyi azambwira ngo narabashije ngo mwababyeyi
ngo namwe yaza ku wanyu ngo tumari kumwica wewe afite umunsi wiwe w'urupfu rwiwe nica umwana waje nimba ari uwaje n'uwaje azatusahanyiwe yageze ariko nyine abandi bagore bamuhagurukiye ngo nareke kundamiza amata nshikane kuba ari kubabona n'ubundi ko napfuye haleluya amen amen ariko nabonye imbaraga zishobora byose wa mwana aza kubamo umwana w'igitangaza wa mwana aza kuba rusi umwana w'igitangaza ndakura ukure imana yanigira kwa kuboko kwanje kumuganye ikugira ukuboko kw'imbaraga zitaba kujya kuzimiko kwagiraga imbaraga zisa nkaho none yapaye nkaho yandi maboko nasaga ngira muje ngira katatu none usibye kuvuga gusa ngo niko none n'ukuri kwabera abantu banzi benshi barabizi barabizi nabwiye gukura n'amasanga nta murimo n'umuri usunanira none ikindi cyambereye cyiza cyane muri we sinigeze nkura n'intimba z'ubumuga bwaje amena hari ikintu mbabwira abavandimwe mwebwe hari akantu kazi gakantangaza gusa nyine cyambereye igitangaza muri bene wacu bene wacu ntibagiraga abantu bamugana bene mwakagira muzamo ubu timuruzi wenyine ubu hari ibimuga ibihumbi ibihumbi n'ibihumbi baramugaye abantu baracitse amaboko bacitse amaguru bacitse iki bacitse iki bacitse abantu baramenyereye ibimuga barabimenyereye barabimenyereye ariko mbabwiza ukuri ndatekereza ngo mu karere kose nirusi wari umugayo wenyine reba none ayo matsiko yabo bantu bose bifuza kureba uwo rusi umugayo bifuza kureba uko wamugaye bifuza tibana kurebaga gusa baragushururukiraga ushite ngo uwa mukobwa ubwire ukuboko kumwe wa mukobwa ni adrese n'ubwo izo zose abantu niyo mpamabwira nababwira rwose uzi rusi ubwire ukuboko kumwe ngo yo bazi ku bintu bibiri bazi ko rusi wa muririmbyi ugira ukuboko kumwe ni ukuvuga ngo nari kakujya ku idarapo ya Mobutu niyo bazaga bavuga umuntu wese nabwira n'ubu ku ndabizi ko abantu ibihumbi baha wese ndabizi ko abantu benshi bumvishije rusi wari we bazaga bavuga ngo rusi ubu niho bahaye bamenya ngo ni rusi wa wundi kurusha uko nagombaga kuvuga ngo rusi nanjye ndahari ariko imana izamura wa rusi muri za mbaraga noneho ngo mzuke menye imana sanga data takijijwe noneho kujya nkuze sanga imana ipfa imbaraga zo gukoresha aya maboko yombi namakora imirimo yose ibaho ngomare kubyiruka ntange kubyiruka namabyirukira mu kintu cy'umwuka w'imbaraga namasanga ariho uramushobeye n'ijya simba y'umuriro namanijira muri wa muriro nduhije imyaka 9 nari mu gitaramo amena namanijira muri wa mwuka w'igitaramo noneho ngoje gusanga sanga data yarakijijwe data yaraguye kubera gushaka umugore wa kabiri aba umwe w'inzoga akinyeriro nta kindi kiti yazaga mitabi data yama mu inzoga akanywa inzoga ku mugabo w'agaciro wubahwa cyane utinyitse wubaha ingo ziwe pe data yubashe ingo ziwe azifata neza ntitwigeze twe tubona bijya byo kuvuga ngo abagore babiri turi abana ntabyo twabonye twarezwe neza uko twaregwaga n'ubuzima bw'iwacu ruguru nko kubarebesheje icyo ari cyose mu cyari kinini cyane gikomeye ariko mu by'ukuri twabayeho neza noneho ibyari biriho byinshi ibiri mu mbaga ntabwo wabimenya ariko data yafashe urugo rwe ingo ziwe arazibumbabumba none ukuriye muri wa mwuka mama adakijirwa nawe mama nawe yaza agateka akanyaga kera ariko njye nakuze sanga atakigateka ariko ateka umumero ateka umumero nije wakuye mama ku mumero guteka umumero kirakana kambwira ngo umwana wawe ngwino ngo ukuvurira ngo amamere kayamuhurira kabona abagabo baje mwacu kumumumera kandi mama ni umuntu w'isuku nyinshi cyane kamubwiye agira isuku nyinshi cyane agakunda abashyitsi cyane abantu benshi baramuzi kandi azi guteka izo kurya bitagira ubute
azi gutekereza kujya bitagira ubute nta arabantu bazaga baza kurabura ku mutsima wa mama bakawumva bakavuga ngo tujye kujya ku mutsima wa steri yarazi gucumba akora ko ngashizemo mu byukuri niko yarate none kujya mbira ngo ngwe nufashe umumera kabona abantu baraje mwacu basoka ariko nje kera nijiye mu mbaraga zima kuva ndababaye cyane umutima kavuga kubera iki mama abantu bazoza baza kumwimimera mwacu kubera iki ndeme bikombe byuzuye imimero kumva ko ndabyoza mbabaye cyane ngo buce nje gusenga nuko nasengaga niko nari umusezi namanijira muri ya uramusha none usanga musaza wanje yaratashe mu ijuru iwe ho yari kindi kintu ya uramusha yarayirimo iteye ubwoba muhoza wa mama yari umukozi w'Imana ukomeye nabonye umuntu mwisi wabayeho mu buzima twabanye imyaka yose twarumva muhoza avugana n'umuntu ababizi ni benshi barabizi banyabarutsa baramuzi n'abandi benshi aho abagabo benshi baramuzi n'abagore benshi yari umukozi w'Imana ukomeye nuno mwigiraho kumwereye ibidahako niwe wanyigishije imbaraga zo kuja muri uko gusenga kandi tiyiraga mbwira ngo rusi ngwino tugende namuboneye hiriza kure nzanibuka umunsi nagize nari mfite imyaka icumi n'umwe gusa niwo munsi wa mbere navuze ngo se abandi ko baza baja gusenga ko ntacu baraba ko muhoza wa mama azaja mu butayu akavayo ko ntacu yabaye uko nduruhije ariko mfite imyaka icumi n'umwe ngo mare muri wa myaka icumi n'umwe nja mu butayu gusenga ndara mu ishyamba ryanje rya mbere nama nkomeza yamana ndayisenga buce mbwira mama ngo mama twumvikane sinzosa kuguhurira mamera ndi umukirisitu sinzosa kuguhurira mamera mama twumvikane ureka no mamera uhete kuzuza ute ku mamera kugeza ubwo mama araharanye nagira ngo indirimbo yo mu rumodo yabaye mu buzima bwanje n'ubworo narabajije abashumba n'ababaje se ijambo yanditse ngo Imana inaruka juya mambo yote barambwira ngo ni indirimbo iyi ndirimbo yaragiye iranza Imana ishira mu mutima wanje ngira imbaraga zo kwizera uko indirimbo yagendaga niko nagendaga no ndagenda ndazamuka mu buryo bw'umwuka izanibuka umunsi umwe nagiye gusenga guhara saa kenda sinagira ubwoba mu buzima bwacu nari agakobwa kazaga kajya gusenga katitaye ariko sinagira ubwoba mu buzima bwacu n'agatoya Imana yari yaramaze ubwoba guhara saa kenda z'ijoro mva muri rya shama numva ko ijwi rimbwira ngo rusi ngo genda bataha ijwi ngo rimbwire ngo nintahe mpitamburuka mva mu gihuru ndagenda noneho ndabizi ko bamushumba zabone barahazi iwacu narivuye ahantu twigiraga noneho hari mu mahuriro y'inzira hari akantu hane mu dukomero tune noneho hajya hose izo nzira zari inzira zine zazaga zihurira aho ngaho hagati uvuye ku ikanisa twabagaho yo mu mikenke kwa pasiteri Misago noneho guhuruka iwacu kari akandi gakomero noneho n'akandi kavaga mu babembe n'akandi kavaga iyo twazaga twiga zari mu nzira ko ndavuga icyo byenda hariho abantu benshi babiza aho hantu noneho ngo mare ndi mu gihuru mva Imana numvishwe nukuri numvishwe rirambwiye ngo rusi ngo utaha hari saa kenda z'ijoro mva kuri wa musozi ndataha none ngo soke mu gikuru gutya mfite ku musozi ndangiza abantu imbere yanjye saa kenda z'ijoro ndangiza abantu imbere yanjye nkabangahe gutya noneho sinasubira mu gihuru ngo mvuge tereka nihishe bari abantu ba saa kenda z'ijoro sinagira ubwo babavande nilikuwa naruka juu ya mambo yote amena niko nari nte no satira abantu mbasanga ndagenda no abantu barahagarara ahandi nojo namakomeza mbasanga tekereza saa kenda z'ijoro n'umwana w'umukobwa mutoya cyane ngenda mbasanga kunda mbasanze ngo babone ngiye kubegera mbabwije ukuri niko nabonye iyi kenzo nazaga numva bavuga ngo abarozi ntabwo nari narigeze mbibona ariko umunsi njye narabyiboneye namabona ko basimuri hajya ndi bama batsa ibimuri tumbaze ngo byavuye he tumbaze ngo ni ibimuri nyabaki namabona gusa ko basa amamu ariko tawe namenye noneho sinaruha mpindukira sinaruha nikanga sinaruha ngira gute namaba satira mbasanga noneho satira mbasanga namabona ko bama bagenda mama biruka za nzira zose
bamwe bamabikiye abandi bamabitiye indi tembe ya kama bibi harusi amen n'ukuri kw'Imana ntabwo ba mu buzima bwanje Imana yigeze ntiza namagenda gahoro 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 kubera kuko iwacu batabikundaga ko gusenga n'ubu niho nzambabwiriza ayo mateka sinazaga mvuga sinaruha ngira umuntu n'umwe mbwira iryo jambo nahuye ntacyo buca undi munsi nja gusenga mu butayu nshitse mu butayu noneho hajya nari nahicaye mpamaze akanya mpaye nisengera namambona ko habomoka ikiguri cy'intozi wabomoka ikiguri cy'intozi ndavuga ngo iyi ni dayimoni bira Imana ngo ma uva kubwira izi ntozi nazitanze ha izi ntozi nije wazitanze ahangaha ntabwo ndi buzimukire pe ntabwo ndi bwimukire zino ntozi narasenze kugezaho nabwiye gusanga sanze nta ntozi zikiriho amen ndavuga Imana komeza imbaraga z'Imana mu bwana bwanje butuma nkomera ngakomera noneho muri ya myanya yose yo gukomera kwa kundi kose niko nagiraga imbaraga zo gukora akazi niko ntigeze mbona ubumuga bwanjye habe na gatoki ariko nubwo ntabubonaga abantu bo barabubonaga yego nubwo ntatutaraga kiri muri jewe abantu barabubonaga nari nzi gukora akazi kose kabaga reba ko nasindaga igiti gihagaze kagitsinda reba umuntu bavuga afite ukuboko kumwe gatsinda igiti nkacasanga kirangiza kagishyira mwamahamaga inkwi navuga ngo aje gufura kaco zazaga yimbira gufura amarengete n'amashuka urumva uwo muntu uko ni ukuboko kumwe kubwiza ukuri ntabwo nigeze nazaga mpura gashokora ntabwo nigeze ngira ubuzima gusa nyine natembereye kera nja mu mishasha kera ariko narakoze akazi kose nazaga nja gufasha mama guhinga mama akambwira tujye guhinga nkagenda nkamufasha twahinga ni ukuvuga ngo nshatse kubabwira kuko kwa kuboko kumwe kwari kwarabayemo ibintu z'ibitangaza kuno kuza gukora habe n'ubu ngubu niko kuza gutwara ibintu byinshi kurusha kuno kuzi izo ni imbaraga z'Imana noneho zituma atangira akababaro ko kwiganyira cyane kubera kuko kwagize imbaraga sinaruka mbabara sinigeze mbwira umuntu ngo hari icyo nananiwe gukora kuko nazaga mfasha abantu ariko umutima wanjye wamubaho Imana arawushizemo iwugirira umutima w'abantu nkunda abantu mbabwire kekeza nkunda abantu bavandi ndanumva umuntu mu buzima bwanjye mbese nzanita ku bintu byinshi singiranye ibintu byinshi cyane ariko undi muntu azaba mu buzima bwanjye amen noneho cya gihe cyose cyo gusenga nabashije kuba narabayemo mu by'ukuri nagazaho nunumbaga mukuru noneho nama ntangira kujya ku mashuri tukajya ku mashuri ngorwayo noneho nimwe nga data kujya kwigaga nkushaka kwiga nyine se umwana w'ikimuga waretse papa nanjye ngajya kwiga kuko abandi ariko bashakwaga wewe gati woshakwa woshakwa he munyamurenge ndiyo ragushaka murabizi waza gusa ngaho gushingira kw'abanyamurenge ni nko gushingira imiryango yose nubwo umuhungu yagukunze ni uko ukubwira ngo tujandura mukobwa w'ikimuga he ibyo gushakwa gabyo tibyumva binaba muri periode y'ibizaba ariko narashatse ufite umugabo ariko nako mwumve ko naje gushakirwa vuba ariko keraga ariko imyaka yose abandi bose agashakwaga uraho kandi urasa neza baranakwifuza ikintu kanzere kiyitangaza cyabaye muri nje kibamo nkakujya ku muriro n'ukuntu natekereje mbwira abahungu nabwira turunoruzi bano bahungu b'abanyamurenge ndi wo gushaka ariko baba bashaka kugira kumva ko uwo ari we wese akubwira wabyaye ukagira ngo kuzara ni nk'irindi somo naryo ryaje kuzara se ubwira ute umuntu agasa nkaho yakubwira ngo uzara nkaho ashaka ningakujya ku inkoko y'icyororo baba bashaka gukuraho akumva wamubyarira umwana akoti yumva ko wamubera umugore mu rugo kiyumva ko wamukoye ko waba umugore wo mu rugo ujya muryango ariko bakumva ko wabyara abana bo muri iyo miryango kubera agakiza nagiraga ndabwiza ukuri nari uwundi muntu abe n'abasore bacu babonaga izanibuka umunsi umwe twigeze kugira uramushu kera
abahungu bacu senga imana je mutabwira imana ngo ndashaka kubona abahungu bacu baje mu buzutse baje mu buzutse ngo bamare gukizwa bakundaga kunywa cyane imibera myinshi tukiriho mikenke none bakambwira aterus turagutinya cyane none ambaye igitinyiro kubera zambaraga zo gusenga bamugitinyiro mba ngakujya ko kumuhungu naje mu byukuri sinigeze uzima bwanje mufata nk'umukobwa kubera nagiye kubusanga mbusanga namwe basaza banje batandatu yego babasaza banje batandatu na mama umuhungu muri bavandi nagiraga bene mama twakundanaga ababizi barabizi cyane abana ba mama twarakundanaga ha kandi ku rwego rw'amaze gore hejuru ubu mpamabwira baba saza banje bose ba numvaga nanje fite ishema nubwo fite fieri nubwo ibyo abandi titwazaga tubyitaho n'ubundi twabaga bana bo mu bushora ariko bene mama bara bakozi gabi imana banakomeye bari nabandi babaga mu gutwara bageraga ubutwari bwinshi cyane n'ubundi abenshi baguye ku rugamba abandi bapfuye nk'intwari bene mama bara abagabo b'intwari barazwi mu banyamurenge cyane bari abagabo b'intwari ariko mu by'ukuri kigutangaza warusi wabaye hake warusi ufite basaza batandatu nazaga mbona n'inkurura zo riri hejuru yanjye basaza banjye bose kari batandatu batanu barapfa wa gatandatu aramugara hano niwe kugenda jewe wabitekerezaga abari gusigara muri ba basaza banje bose musaza wanjye wundi wasigaye arwara imyaka itandatu araba ku gitandatu ari byose yari umusirikare mu Rwanda arwarira mu gisirikare turamujyana tumuzungurutsa ibitaro byose bibaho babura indwara noneho muri kwa gusenga kwaje kera nazaga nifuza nagasangiza soma ibitabo zo gusenga ndabifata cyane ntagira gusoma ibitaro bahoro basenga ba Petero basenga ngasoma ibitabo za ba Daniel basenga noneho nifuza kuzasenga iminsi 27 y'amafungo nifata imyaka 10 y'amasengesho ntarayabasha kuzayasenga kavuga ma bizaba bimeze gute kareba ibyumweru bitatu ntararya ntaranywa kabireba kumva kabitekereza umwaka ukaza ugashira imyaka 10 iragende iraba izatekereza kuzosenga izafata igitabo ngabisoma tekereza kuzosenga aya masengesho wa musaza wanje amaze kurwara ndamugwaza nja mu gisirikare mu basirikare n'abamaze mu imyaka bavandi abasirikare b'abanyarwanda ikanomi n'ahamaze imyaka 5 bakuri musaza waje kirimana ngo mpaka musaza waje ntagapfe aba basirikare bose bambuye bazobona imana yaje amena niko nabwiraga imana yego bazobona imana yaje urabona abasirikare ukundo mu by'ukuri ubuzima bw'abasirikare buteye ukundi kundo n'abantu waba barayobewe bakabona noneho uyu mugore utagira abagabo utagira kudakunda abahungu zari ibintu bibe bitoroshe ku basirikare ariko babona imana akabwira ngo ndi umukirisito mbwira imana ngo mana aba bana b'abanyarwanda naje mama naje kurwaza amaze ndabarwaza mbabereka abahungu b'abanyarwanda bari baragwara ikanombe n'abandi bana b'abanyamurenge bari baragwariyeho ndabafasha mbitanga rugero bicara bonyine bakamvuga uko bicara baka bicara nari narabaye ikiganiro cyabo bavuga bagatangara ukumva umuntu w'umukobwa yo kwicara imyaka ingana gutya aho ngaho adasambana niki gitangaza n'ubu iyo bamwe duhuye n'ubu bamwe bari hano baza babinge gusa bikabatangaza kuko nari nambaye umubiri utoto udatekereza ariko nari ngira imana mu mutima yanjye nari narabwiye imana indema mwundi bushaka namaze kubwira imana ngo mana urabizi nta mugabo mpaye murangaho ariko ndashaka ko abantu bose bazobona imana ya ruzi nabaye mu mana yanjye bavandi ndayikorera
kugeza aho ujya musaza waje yageza habzuka ubu yarashatse yarashingiye babona imana baratanga agapfa gahwera nabwira umunsi umwe ngo yarajyanye ngo abona ko abamarayika baza uwo munsi ngo narisohotse hasi ngo ngusohoke hanze aratibuka kari kangana nka gutya uzi ukuri ni umusore ureshwa no kubwike ariko yari afite ntiyaragejeje ibiro 20 none abantu baje baza kabereka baje kusura aryamye mu gitanda bakambaza ngo ese ngo umurwayi wawe yagiye aryamye bavandi ku gitanda imyaka itanu aryamye mu gitanda ngo arangize arambwira ngo umunsi umwe ngo nasohoke ngo manamaze gusohoka ngo arahanuka ngo ahanuke ngo abona ko abamarayika ngo baza kumuteka ngo yumva kagiye none ngo namanijira ngo namamubwira ngo ruga ngo wahanutse ngo yamagaruka akazambwira ngo ntiramubujije kujya mu ijuru noneho ndangije bajya abasaza baje bose bamaze kugenda bose barapfa ubona uwa gatandatu umugaye nawe niwuhari nije nawe twembi twasigaye abandi batanu arapfuye noneho ntekereza ikintu nakora Shuka se, kubene mama bose bagiye. Yego. Na data yari yapfuye. Mama no mupfakazi uri aho ngaho. Be basaza banje basize abagore umwe yasize abana batandatu undi yasize abana batandatu undi yasize ya bajanye n'umugore bari bataragira umwana n'umugore arataha undi abandi babiri baguye mu gisirikare undi we ni uwapfuye ari mutoya n'umwana bene ujya waza guca kwahurika inyana nuwo niwe mutoya abandi bose bari abagabo noneho ndabitekereza ndavuga ngo se sishaka ko satana dusuzugura none icyo gihe nari mu rwanda ndagenda nja kureba ndavuga nsanga ko barashushubukanye abana bacu bari bakiri batoya nyine busengereza bwanjye nimushake nimushake kubera baso apfuye biki n'ibiki bamwe nyine bari nk'abakuru ngo shike ndabwira mva bashaho ndahabwa muri bushake muje ku masoko ndababwira mugendeje ngiye kuragira ndazamuka mva mu rwanda aja kuragirika shitse noneho nashakaga kugira ngo mbafate ku maso abana babaze bagende barimo umukwe wa mama shandare ndamukwe we babana hariya mpitamufata na mukuru wiwe ndababwira fata amafaranga nari ifite nari nazamukanye bagurishije izindi nka babwira ngo ibindi mumanuke bagende baragenda wamara kugenda nabwa jewe ngiye kuragira kirirwa ndagiye ndagiranye n'akarumuna kabo gatoya ubu nako kabaye gakuru muheruka icyo gihe najana nawe kuragira yari umwana mutoya agashika akazamuheka kandi twembi twaragiye noneho turaragira iminsi mikeya niko abana baja ku ishuri nsa kubona bavuye ku ishuri babwije ukuri bavandi najanye n'ivarize nagarutse ndafite habe n'ibuzo nibwo namasiga y'amarize ndababwira ngo ngiye kureba aho abana bagiye ndagarutse sinasubirayo kubwira iki numvaga ko nanze ko satana asuzugura umuryango w'abantu bose babibone ngo umuryango washize titugira ikintu na kimwe tugeraho ariko ndababwira ngo imana yo mu ijuru yatumundikiriye umuryango iwucisha muri twe turawumundikira ubu muryango w'abagabo n'abagore dufite abuzukuru benshi cyane dufite abana benshi barubatse abakobwa barashingiwe bahungu barashatse dufite abuzukuruza noneho imana ni igitangaza niyo mbonye umuntu avuga ndamubwira ngo umwana wa mama ihangane kwa barusi imana yarababundikiye kandi twabonye aho imana nta mwana uzupfa tekereza abagabo batandatu kuva mu rugo rumwe noneho ubwoga mu rugo rwa mama mukuri bo bari bagifitemo abagabo nabo hamaze gupfa babiri musaza wacu wapfuye ejo bundi nawe yapfuye ejo bundi nta murabizi muri kiriya hashize ndanga ukwezi sinzi ntikurashira nukuba mu rwanda iyo bazawusibuka ikiriyo cyiwe ejo kuwa gatandatu uyunguyu yapfuye mu kindi cy'umweru ndatubaze iby'umweru kwa gatatu gusa ubundi wabo niwe wari wapfuye kuko nyine bo bavutse ari bane nabo basigaranye abana babiri dusigaye turi abane babiri nabo mwabo bazaye umukobwa umwe n'abahungu bari bazaye abahungu batatu n'umukobwa umwe ni ukuvuga ngo basigaye umuhungu umwe n'umukobwa umwe natwe nyine jewe ni umusaza wanjye wundi w'itumaga muzi ukuri umuryango wabaye umuryango amaze noneho imana yo mu ijuru irankundira ishyira mu masezerano iraza nishyira mu masezerano inyinjiza mu masezerano
numva umutima wanje ufite ibintu birebire cyane ngo bamara nzanibuka rimwe papa naramubwira papaga ndashakaga kuja kwiga namugaye nari ntangiye kubibabwira papa yakundaga ishuri mwe yazaga akunda usanga twigiraho ahubwo asomesha musaza waje agashaka umusaza basaza baje bagende noneho ndababara nza kugeraho nifatira imyanzuro ejo nyine nigendera ku ishuri ndamwereka nigendere nshake ikiganga washike ndagiye ikazi namamanukana ikaziba n'abashi bari baraje iwacu gukorera iwacu b'abaproferi bahabaga noneho basaza baje nyine bari bakuru barababwira mwebwe kaya amafaranga mwene ushakire umwana ikiganga shite ndagenda noneho barambwira ngo nije ku ishuri ndagiye shite bapesa ikizamini ndagikora barambwira ngo yaye ngo tibofata umuntu ufite ukuboko kumwe nk'abo muganga babaga baranza ngo bange nama katiye ibukavu katiye ibukavu mpita ngenda nja ibukavu nazaga niga nama mpita nja kuri teoroji nja kuri teoroji y'ibukavu yabaga ndabaza bita ngo ni nani ibagira panzi ibagira none aho niho nazaga nigira teoroji niganaga na ba marehemu rushambara ibukavu nahasanze ba papa pasiteri ruganza niho bari bari icyo gihe hari abanyamurenge bake i bukavu mpita nibera i bukavu duhita tubaye nuko u rwanda rwabaye ndi bukavu ruterwa bagira intambara twari bukavu noneho icyo gihe nigiraho teoroji nja guhura n'umushi umushi w'umushikazi umugabo yari komiseri de zone yari yarazamutse iwacu mu turambo aza mu turambo gukorerayo ngo amare ngo bukeye ngiyeyo nja kumushaka shitse noneho papa ni umwami yazaga abona baminyire baje nahise nja kuzimana umugore ndamuzimana mushira ibintu byinshi turamushira tumushira inkoko tumushira iki amafu noneho tujya kubazimana wa mugore ngo amuri bukavu yamavuga ngo wa mwana wo kwa muhire ngo yaje yewe arafata niwe waje agisanga n'umugore w'umukirisitu wigaga teoroji yamubwira ngo ngwino kwandikisha kuri iyi teoroji niwe wanyujije teoroji ariko si wo wanyujije teoroji teoroji nayitangiriye mu turambo papa yamaze kwanga kwanga ku ishuri namanumva kubutebuza numva umuhamagaro kuza ndavuga ngo ngiye gukorera imana yanjye namanurira teoroji mu turambo bapasiteri ba gafupi bari abarimu banje n'abandi nyine bigishije mu turambo noneho kagiye mvuye i bukavu naje kuja za bukavu kaja kuba greve noneho bahita bafunga amasomo yacu tuja kuyakomereza mu muzinda pasiteri papa kamushoshe yanyigishijeho mu buzinda naho kuri teoroji yariko twigisha na gitabo cya daniyeli nimba mpaye nibuka neza niwe wari kukiduheza naho njya kubakomereza nakomereje iminsi mikeya mpita tuhambarira njye narindangije amasomo yanjye yararangiye yari ngiye kurangiza igihembwe cya nyamaguzi mu by'ukuri umuhamagaro wanjye warazamutse ubu muhamagaro numva umuhamagaro wo kugenda kuvuga ubutumwa numva umuhamagaro w'umisiyoneri muri izewe ndagenda za kazi baja za manyema kazi banabazungurutse yose mu bashi ndagenda aja za manyema za kabambari mu babuyu n'ababangu bamwe za mwivuga butumwa nshobora gukorera imana korera y'imirimo y'imana ikomeye cyane kugeza ubwo urumva twaje dukomereza mu rwanda ariko ndakubwiza ukuri ababuyu ni abantu bamwe bari abantu batazi imana babaruzi cyane bazaga bafata naho amazi muhaye mwuga twagiyeho ba rugina bari babereye ibimeme yagiyeyo ngo bashike rugina yari afite imbaraga nyinshi n'impano nyinshi yari gukora ibikomeye byinshi ngo bamare nabo babaheze ibintu byinshi nibyo byatumye rugina yari yaragize ikibazo cyo kuvuga anareka kuvuga kuko ahimanyama noneho ngo bahakubuke naje ndahikira kubwiza ukuri hari akazi nubwo mwicaye mu mazu hari akazi mu bapagani uko hari abantu bagiterekera twagezeyo ibo niyo bapfushije umuntu ni ukuvuga ngo nta muntu wabo uzawambara ikirato ntawe uzawambara sinzi uko nababwira ni uko amaje hanze kuzoryama hanze kugeza igihe
bazosibuka cya gisibo uya pfushije ajya manza abantu babapagani babaruzi gusa batagira amakanisa arako yarimbarwa ariko bantu b'Imana mureke babwire ikintu nasanganya abakristo bari barakishijwa abantu b'Imana mureke babwire iki kintu mushigiraho bazi gukorera Imana noneho twarashutse twari abantu babiri mu ikanisa bakazana iminsi itandatu ngo niturye naranabibabwiye iyo butaha noneho turambwira ngo se ibi ni ibiki umwaka wamaze ngo mama ngo gusa mara moja ngo na mimi nipate baraka unda kazana ibi ngibi ngo gusa mara moja ngo na mimi nipate baraka ngo nange sinshaka kuzogenda gutamanyuye ku mutsima ndambwira bene data ngo nigeze kuja ahantu hariya mu Rwanda nyine ariko nje mu ikatsa ry'umukozi w'Imana umwe mpamara icumweru mpaye nkabwiriza ariko ca cumweru nakimaze abantu bari ko bangaburira ni muri ya nzu ya pasiteri gusa barandavuga ngo iri jambo singana ntarihuza ndahaguruka mbwira bahamagara abamama bose bari bara ngo barenda babwira ngo singana ndababwiye iki kintu muzamucigiraho nusobona umushyitsi yaraye kwa pasiteri ni ukuri kw'Imana uzofata byo kujya za umushire yemure kwa pasiteri ari cyangwa nawe uteke ubwire umushyitsi ngo ngwino umpeze umugisha turatambuka kujya umushyitsi ni ngomuva aratambuka ariko agusigira umugisha amen agusigira umugisha ukomeye cyane bavandimwe ubuhamya bwanjye se ni ubumara ni bwinshi ariko narakomeje mama arahari hariya muri Kenya cyahari n'ujya musaza waje Imana yakomeje kushyiramo umutwaro wo gufasha abantu no gukorera abantu muzi ukuri nza numva ubuzima bwanjye ari ijuru kandi kugeza n'ubu nza numva ijuru niyo twicaranye n'umuntu mbara nk'ubwira ubwo tuzaba turi kumwe barabizi hari benshi baraha mbabwira ijuru kambwira ngo uko turaja mu ijuru nza mbona ijuru uruhande rwanjye ijuru basingira ubwoba bw'ijuru nza mbwira abantu ngo urupfu rwanjye rwose nopfa sinza numva ngira ubwoba bw'ijuru niyo nicaye nza numva ashaka gufasha abandi bantu si ifaranga zanje ni ifaranga ziza zibwira akazi ziko ariko ifaranga nzamuva nta muntu uzumbwira ngo arashonje ngo ko ndareba ibintu bameze neza abariho kandi Imana yarabazahuye haleluya yarabazahuye narabubakiye inzu tushaka kwimuka nzagira nkavuga shoza na bene bamangu barebe ibikorwa Imana yakoresheje kuko ni Imana yabikoze ariko sinarekera aho ngaho nyica ntatekereza ndavuga ngo ndatekereza ndavuga ngo Mana mbakusangira n'abandi bantu ubuzima bwanjye zano mbakusangira n'abantu bawe kandi sinasangira nabo gusa nkuko ndabyeye nzana mbona ko mpambikiza mu ijuru aha ahariya mpaje kabona niho mpambikiza haleluya kure hari ikintu kiza gituma umutima wanjye ku ifaranga zanje nzandagaraga kuko ntabaye ikintu gaco gusaba abavandi iyo ndi ikintu gaco gusaba nari kuzababara cyane ariko nabwiye Imana nta sheke n'imwe yaje ntari wabona peza abantu babiri batatu nta n'imwe bene yibuke n'umunsi nabwiye Imana nta sheke yaje n'imwe nari narye ntabona ni ukuri pe ntekereza ikintu nakorera abavandimwe baje bamugaye ndavuga Mana mpeza umutima wo gufasha bari abavandimwe bamugaye amen kuko mbonye uburyo nzambafasha uko shoboye guheruka narabafashije bari abantu nka 63 ariko rurengeje ngo ndari kwambwira none ngo ni benshi bari babwira ngo ndaje ndaje tuzasangire kuko nabafashije ashaka kugira ngo bagire gute baneze tuganire twishime dusangire icyo kintu nzabakorera nzababwira ngo ni lanje tusangire tuganire dusangire kugira ngo mu mutima wawe nawe niwumva hari uwo ushaka kuzasangira nawe tuzasangire nawe niba hari uwo ushaka bavandi abantu bamugaye bararemereye hari abantu bajyamye ku misa batazabazuka siyemo umutwaro warajemo nama ntekereza ukuntu Imana namugaye sinasaba namugaye ntiyakire ariko hari abandi batiyakire hari n'abantu bafite ibibazo bikomeye bari mu miryango yabo bicara babatoteza nawe ikimuga se nikizomara ikimuga nikuzongera ikimuga hari abantu noneho mu miryango yabo bazafata umuntu umugaye kakujya kwa shitani nk'umuntu wo gutabwa hanze akajya ngo mu muriro bavandi tubabwize ukuri tuba dufite agahinda nimba njewe naragize umuryango ukunze njewe nigeze kubabona abantu benshi hari n'abandi benshi nicaye ndaganira nabo arambwira ati rusa agahinda agira njewe nako umuryango waje
Iyo umujyango wanje ari gutoteza umujyango wanje kaburira kakujya kukaburira amazu. Ugasanga mu by'ukuri umuntu afite akabazo, bene wacu niba umuntu afite ikibazo uze umufata ko ufite ikibazo utitaye mana sinzi ukoze bitekereza je mucyo umuntu umugaye uwongubona uzomwege kuko aba yaravuze n'uwo yabwira umuntu w'umugabo unanirwa kuva ku buse, umuntu w'umugore unanirwa kwezi utwara, umukobwa udafite amaguru, umuhungu udafite amaboko, ariko kandi mu zukuru utekereza ko ari utekereza ko n'abana bawe wowe ari bazima, utekereza uvuge ati umuryango wawe rero ni muzima, umeze gutya na gutya gutya, ariko ntutangazwa n'umuntu, ndabona hari ikintu cyatangaje, kandi rero umuntu arambabaza cyane. Akomeza avuga ngo ni umugabo w'umupasiteri arambwira rwego ko nta mafaranga y'uyu muntu ngo ararya ngo kuva mu buzima bw'iwe nta mafaranga y'undi muntu ararya, mbese ngo agira ideni ngo kandi nawe ngo ntawura burira amafaranga. Noneho abakirisitu barambwira ngo nta muntu uzawinjira, nta muntu urinjira no muwe ngo amufungurire ntazitanga n'umutsima ntawe watanga arizi ntawe mpayevuga, ariko arahari babwiye mwana bibi kimwe wenyine wambwiye ati jewe sindajya amafaranga kandi nawe ntararya ntabaza barya yavuga ngo yaravuze ngo kaza kaba amafaranga muri muntu uyu mwambura ngo yoge ngo yobabara ngo ubuzima bwe bwose. Ni ukuri ikora imirimo y'ibitangazo. Hari umunsi umwe nubatse inzu yanjye, nujuje inzu Nairobi nziza cyane ya kadasitere, nayo nubatse mu Rwanda, umwana w'umunyarwanda yanjye yari yarangiriye neza, ndabona ngo nzamwitura ine kubera inzu ndamubwira ngo ubake inzu kugira ngo izakomeze gufasha umuryango wawe, ngo buke wa mwana inzu yanjye nyujuje ya kadasitere arayita wamare kuyirya, ndamubwira wariye inzu kuko wariye ubuzima bwawe bwose. Inzu yanjye urayiriye, inzu yuzuye igana gutya irambabaza cyane, mbwira Imana ngo Mana urabizi ko ari amafaranga ntiyo ashaka kuyafashamo abantu, ariko nubaka neza kugira ngo abadozo ubona abo bataha, none barayiriye, mbwira Imana ngo ndashaka inzu kandi narasenze n'umutima wanjye, mbwira Imana ngo aya mafaranga sinayakoresheje, sinayakuye mu manyanga, nayakuye mu mbaraga z'amaboko yaje yezu. Mbabwiza ukuri nari narigeze kugira agisida y'imyaka ine yose yari ishize hano muri Amerika, kimamba zamwe n'igiceri cy'atanu ngo mara nama mpamagara wa muhungu mbere nta kintu kiri abwiye ngo yarayiriye, turavugana arambwira ngo ahubwo arahakana ko ntana amafaranga yaje yafashe, ndamubwira ngo umva nkubwire ndakubabariye ukahakana ngo nta mafaranga yaje ntayo nanakohereje inzu yose warahiye nageze aho ngigurira n'intebe, arahakanira abantu na polisi ngo ndanzu yanjye yari namamuhamagara ndamubwira ngo mvangubwire umutima wanje ubamo imbabazi nyinshi cyane, zaba kuba nta muntu wananirwa kubabarira, ntatangiza mbona nta muntu wakorera ikintu cy'ikosa wananirwa kumubabarira, zaba mvugiye imbabazi nyinshi namamuhamagara atansabye, namamubwira ngo mvangubwire wa mwana we ndakubabariye n'umuryango wawe, ntukagire ibyago bijyanye nanjye, uzongera ibyago by'ibyo uhabibesha zawe ku giti cyawe, Imana izoguhora ibyawe, ariko ibijyanye na ruse imbabazi zanjye zivuye ku muti batagufunge bamufungure, bari bamufunze yageze ngo yiruke baramufata bamufunga iminsi mike, ndamubwira nibakure ku rugende urere abana uzobarere neza, ndakubabare imbabazi zaje Imana y'umwijuru ikubabarire nayo tikaguhure jewe namaze nk'ibyumweru bibiri gusa ngira Imana ngo Mana nababariye uriya muntu, n'ubu n'umubona ni imbabazi nta kibazo mufite, n'ubu twahura nushika no mu Rwanda tukabonana ni imbabazi ushaka, ariko nabonye Imana ihita iyohereza isheke muri kwa gusenga muri wa mwara waje muri za mbabazi maze kweza wa muntu, namamo n'Imana inyohereza isheke inyohereza isheke iriho ibihumbi 15 z'idolari, ndavuga murebe inzira z'Imana iniyaakontiri mu by'ukuri nayihayeho abantu benshi nafashijeho abantu benshi
amena nibemaze mi bituma ngira gute nuzuza myende nzu nini cyane ya katasire njuru urutu kure bana badata bivuga ngo ha handi waza kubona uwo yari ruse tacho uzenda bazaye banje bambonaga mo Sasa kwabwira ntabwo bari bazi ko hari ikintu nogerera ku muryango wanjye ntabwo bari bazi ku muryango wanjye zafasha imiryango myinshi zafasha abantu benshi zafasha abantu benshi cyane Sasa ushize mu by'ukuri ntabwo ari ukwirata ni ukubwira ngo nawe ubwira akantu ukuramo nageze gusa ngo ndebe abantu nafashije mpaye birebera ku nani sanga muri uno mwaka mpaye abantu 250 amafaranga wow amena Se bani mbirata kandi uko sabo ngabo sabo izo shaka uvuga kandi ngora ukagira icyo ugufasha nimo amafaranga uzongere kwa amafaranga weza abandi ba nibyo nimba imana yaragusigaje wewe kaguweza nimba ugifite amaboko yombi wakoze hari umuntu umunsi umwe bambwiye mwezi tazi niheze wafite akazu abantu bari kwinjiramo ngo bose bagakarara hanze ndababwira ni mugende mu mwimuri ndamwimura namwishuriye umwaka muzima abona gusa baramwimuye atazi ngo n'ubu sinamuzi ni benshi nagiye gukorera batanzi naje simbaza ntabwo ndi ngo ndakorera abantu kandi mu bantu batari kuba bakorera umuryango wanje wari munini kugira ngo ukorere tuzi ariko sinatuje kuko Imana yashyizemo umutwaro wo gufasha abantu yego Imana ntiyigeze iteza umutima wo kwirebaho ngo uvuge ngo karusi bikimuga ngo se ngo ninde muntu oya simugaye simugaye imana yakwari gutwara ugufasha abantu uzuza mufasha abantu imana niba we igigutirije n'abana bazima ikagutiriza amaboko ikagutiriza amaguru ibi byose uku nibyo tutijijwe n'aba bose duhaye tuvuga abandi mu gufasha ni ukuri kw'imana bari bafite amaguru yabo bari bafite n'amaboko yabo ariko kuri no munsi tayo bafite imana ibahize umugisha abavandi imana ibahe umugisha kumva bino bintu kandi mwihangane cyane na kwa umwanya muremure cyane kandi mwakoze cyane kunyumva imana ibafashe nimba hari umuntu wari ubabaye nawe ugende wumve ko ntamubabare ureze gupfusha bene nyoko bangana kuri ntamubabare ureze kubura amaboko yawe wari wayavukanye nk'abandi ba ntamubabare ureze guhura n'ibibazo byinshi twagiye duhura ngibyo nawe wumve uzuvuga ngo mana yarusi wamukuye haha umwana w'uruhinja muziko yahagurumira ariko akanga akaba ariho avuga kuri uyu munsi ntabwo byari byoroshe kandi dukomeze imana narayibonye iracyakomeje mu buzima bwacu twebwe turacyayifite turacyayigundiriyeyo hari byinshi byari gutuma ngenda hari byinshi zani uko umunsi umwe naragwaye ngo hari umubabaro ngo mare igihe bene mama bapfuye ndavuga ngo rekanje ku bitaro kumva umutima wanje uri hano sinumve aho uri Umare bamaze kumpima baravuga ngo se uyu muntu ninde ngo nyiri kino kizamini noneho bakazabaza nk'aho hari uwundi muntu nazi barambwira ngo uyu muntu umutima ugeze ngo wabugeze ku idegere iyo mu ishokora yapfuye cyangwa ari muri kopo uko ari juhagaze aho kandi babwiza ukuri numvaga kumbuye ijuru nari nkumbuye ijuru nama mbabwira ati birashekeje cyane nama nigendera n'amaguru aho ngo wa mutima bari kwavuga ngo wari muri kopo nama nkomeza n'amaguru sinza nafashe n'imodoka ndagenda ngo ntahe igitangaza cyabaye sinigeze mufuza kugeza n'ubu nagaza ntawe ngwaje kuvugisha ukuri sinigeze ngo nagaza mwira imana ngo ndakumbuye kumbuye kugenda sifite ubwoba bwira ijuru ndari kumbuye rero bandimwe mu by'ukuri wowe wari ubabaye imana igufashe gusake gusure umubabaro waje ukize benshi babitekereza nabo bari babaye kuko mbabaye imana iracyahari bavandi imana iracyari data imana iracyari igisubizo cy'ubuzima bwacu imana iracyari tugundiriye imana izakugaburira imana izakwambika imana izagusura imana izagusanga imana ibagirire neza imana ibahe umugisha